yagombaga mani waho mugisha cyane igihe cyose muri wowe muri wowe ukeneye igisubizo nta wundi muntu wundi uzabigira mu ruhare bizafata igihe uzana bitekereza ariko byanga bikunda kugira ngo ugere kuri cyakindi cyakintu ushaka kugera cyagisubizo cya uzabigira mu ruhare hagi uzicara ngo ibintu byose biza bikugereho ntago uzaguma ahantu hamwe ngo ibintu byose biza bikugereho nyine ni wowe ukwiye kugira uruhare mu byo wumva ushaka ndi abantu iyo bavuze ko bahagaze nange gutya meze mvuga ko mpagaze amen mba numva mpagaze mba numva binejeje guhera muri bibiri kugeza 2005 ndi gutegura kwiyahura 2008 ivuganye nange irambwira irambwira ajya ngenda nyirangira abasore nkakundana naba ariko nkumva nti bindimo nkumva nani byo nshaka nyine hari gihe ubabara uhura n'ikibazo ukagera ku rwego umva ibintu byose nta kintu bikubwiye utabyitayo zaburi nshya haleluya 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 manishimwe niba nawe ubishaka ko ya mamara umwami yesu ni ya mamare niba nawe ubishaka ko ya mamara Mamara, umwami Yesu ni ya mamare. Niba nawe ubishaka ko ya mamara. Umwami Yesu ni ya mamare. Ni ya mamare, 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 ni ya mamare. Ni ya mamare. Munyemerere mugejuru tubanza dufata umwanya wo gusenga Imana data mu izina rya Yesu kuri Imana igira neza bagacyabukira
uri imana igambiriye kugirira neza abantu bayo turagushimiye turagushimiye kubw'ineza yawe turagushimiye kubw'urukundo rwawe turagushimiye kubw'uburinzi bwawe turagushimiye ko tukugiriyeho umugisha tukaba turahangaha mu nzu yitiriwe izina ryawe turagushimiye abasore barahari abakobwa barahari abadamu turahari abagabo barahari iri teraniro ryose turishyize mu biganza byawe mwami kugira ngo urusheho gukomeza kubana natwe tugiye kuganira ku bw'ijambo ryawe urushaho gukomeza kubana natwe mwuka wera w'imana arushaho kutuyobora kandi ibyo wagambiriye uhereye kera kose ku bantu waremye ubikore kuko ari wowe ubishoboye tugukomeye mu mashyi tukuvugirije impundu wakire ishimwe ryacu wakire umunezero dufite uko ugiye kubana natwe mu izina rya Yesu Kristo amen haleluya mwicare Imana ibahe umugisha tuganire ku ijambo ry'Imana dufate bibiliya zacu dusome ijambo ry'Imana tugiye gusoma abami ba kabiri ubwo ni mu isezerano rya kera abami ba kabiri igice cya gatanu murongo wa cumi na kane niho tugiye gusoma abami ba kabiri igice cya gatanu ndizera mwahageze murongo wa cumi na kane haravuze ngo nuko aramanuka yibira muri Yorodani karindwi nk'uko uwo muntu w'Imana yari yamutegetse uwo mwanya umubiri we uhinduka nk'uw'umwana muto arahumanuka Imana ishimwe cyane twongereho abami ba mbere igice cya cumi na karindwi muhagere tugiye gusoma duhereye ku murongo w'umunani tugeze ku wa cumi na gatandatu sorry ego nibyo haranditse ngo Eliya ajya i Sarefati acumbikirwa n'umupfakazi bukeye ijambo ry'Uwiteka rigera rimugeraho riti haguruka ujye i Sarefati haba Sidoni abe ariho uba hariyo umugore w'umupfakazi niwe ntegetse kugutunga nuko arahaguruka ajya i Sarefati agezeye ku irembo ry'umudugudu wahasanga umugore w'umupfakazi utoragura udukwi Eliya aramuhamagara aramubwira ati ndakwinginze nzanira utuzi two kunywa mu gacuma nuko ajya kuyazana akigenda aramuhamagara ati ndakwinginze unzanire n'agatsima mu ntoki nawe aramusubiza ati nkurahiye Uwiteka Imana yawe ihoraho nta gatsima mfite keretse urushyi rw'agafu sigaje mu giseke n'uturanguzwa tw'amavuta mu mperezo ubu dore ndatoragura udukwi tubiri kugira ngo subire mu nzu nkivugire n'umwana wanjye ngo turye twipfire Eliya aramubwira ati witinya genda ubigenze uko uvuze ariko banza umvugireho akanjye ukanzanire hano maze ubone kwivugira n'umwana wawe kuko Uwiteka Imana
ya Israheli ivuze itya ngo icyo giseke ntabwo kizaburamo ifu n'amavuta ntabwo azabura muri iyo mperezo kugeza ku munsi Uwiteka azavubira isi imvura nimuvuge ngo amen topic iravuga ngo ni wowe gisubizo cy'ibyawe amen amen hallelujah ni wowe gisubizo cy'ibyawe nashatse ko pura ya magambo dusomye mu nyemerere twongereho irindi jambo rimwe riri hano mu gitabo cyaba Tesalonike bakabiri ego aba Tesalonike bakabiri igice cya gatatu murongo w'icumi mu nyemerere naryo turishyireho munyaruke tuhagere ubundi tuganire ku ijambo ry'Imana ba Tesalonike bakabiri igice cya gatatu murongo w'icumi ndizera ko mwahageze haranditse ngo kuko iki ari cyo twabategetse tukiri kumwe namwe ngo umuntu wese wanga gukora ntakarye iryo jambo ry'Imana narishatse nanjye kubasomera nyuma y'itopic Imana ibahe umugisha cyane ndumva twaganira Amen. Hallelujah. Mana ibaho umugisha cyane. Dukomeje kuganira ijambo ry'Imana kandi turabashimiye abari kumwe natwe mu buryo bugiye butandukanye. Mana ibaho umugisha gufata uyu mwanya kugira ngo dukurikirane tuganire ijambo ry'Imana. Imana ishimwe cyane. Dufite ibyishimo kuko Imana ikomeje kugenda irinda abantu bayo turabinezerewe. Mana ibaho umugisha cyane. Dusomye aya magambo y'Imana cyangwa se ijambo ry'Imana mu bitabo bigiye bitandukanye tubona inkuru z'uyu mugabo Namani mbere na mbere wenda nabanza kwibwira nk'abantu wenda batanze cyane ariko abantu benshi mugiye munzi nitwa Asifiwe Nirere Egidia amazina yanjye yose kugeza ubu ndi umudamu maze amezi abiri amezi abiri arashize nshatse n'iminsi turashimira Yesu ko akomeje kubana natwe nk'uko mwabimbwiye mwari musanzwe munzi kuri iriya korasi abantu benshi ariko Imana ishimwe yuko tubonanye Imana ibahe umugisha cyane dusomye rero iri jambo ry'Imana ryiza cyane nakunze Ababamu ko twagiye tubaganiraho hari kumvikanamo inkuru z'abantu zigiye zitandukanye ariko igihe kinini iyo umuntu asoma ijambo ry'Imana hari igihe aba arimo yihuta cyangwa agenda buhoro umuntu ntahite abyumva neza ariko iyo habayeho kongera kubiganira niho abantu bahita babyumva neza Imana ishimwe iri jambo ry'uyu muntu w'Imana yanditse akanarivugaho muri iki gitabo ni ikigaragaza yuko hano ni igihe cya Namani reka tuba ariho duhera Namani murabizi ko yari arwaye ibibembe ariko yari umugaba w'ingabo Bibiliya iravuga ngo yari n'umutoni kuri shebuja yari umunyamaboko yarashoboye ngo bajyaga bajyana nawe Namani ku rugamba ngo bagatsinda ngo bigatuma banesha bakagubwa neza rero ariko nubwo ibyo byose yabikoraga nubwo yari ahagarariye izindi ngabo ariko yari afite ikibazo yari afite yari umubembe umubiri we warabembaga yambaraga imyenda akayishyiraho wowe ntiwabashaga kubibona ariko we muri we niko byari bimeze rero twihuse mu nkuru cyane uragenda ukwihuta ukagera aho
bagiye bateye murabizi ko ubundi iyo usomye neza bibiliya ikwereka ko abisiraeli n'abasiri bajyaga barwana ariko babaga bari kurwanira iki abisiraeli bashakaga gutegeka abasiri ariko n'abasiriya bashaka gutegeka abisiraeli bakavuga ngo ntabwo twakemera gutegekwa n'abanyamahanga badakijijwe kandi twebwe turi ubwoko bw'Imana haleluya haleluya bundi wowe ubwawe topikira ngo ni wowe gisubizo kibya ubundi wowe ubwawe iyo hari ibintu wanze umwuka wera cyangwa ijuru riragufasha rikagushyigikira muri ibyo wanze kavuga ngo nimba hari ibyo nkene yakobiba bijyanga byakunda ngomba kubiharanira kugira ngo bya bintu mbigereho mana ishimwe cyane rero iki gihe barabyangaga bisiraheli bakavuga ngo ntabwo bishoboka ko twakwemera kwaba abantu batuyobora baba badusuzuguranye n'Imana yacu kandi twebwe Imana yacu turayizi neza yuko ishoboye iravuga mbese ibintu byose dufite amakuru ku Mana ko ibishoboye ntabwo abanyamahanga twakwemera ko badusuzugurana n'Imana yacu Mana ihimbazwe cyane ibyo rero bakabiharanira imwe rero abasiriya baragenda baragenda bajya muri Isirayeli baragenda ngo bararwana ngo muri kwa kurwana ngo baje rero gutaha batahutse ngo batahukana akana kagakobwa barakanyaga karagenda nyine kabakaja mu rugo murabizi ariko nusoma neza Bibiliya izaje ninakubwira kubera ka Isirayeli bari ubwoko bw'Imana abana babo bakiri batoya babatozaga Imana bakabatoza gusobanukirwa iby'Imana ku buryo naho bageraga bumvaga yuko Imana ishoboye byose bakumva bafite ububasha n'ubushobozi bw'uko ikintu bavuga cyagira agaciro Imana ihimbazwe cyane amen noneho akakana rero ngo kagezeyo ukakimara kugerayo numbaze murabizi inshuro nyinshi ahantu hakomeye mu ngo zikomeye ntago umukozi wo mu rugo yakogera muri dushe hamwe uri kubyumva mbese na shebuje sibyo inshuro nyinshi ushanga ahantu henshi barakoze amadusha abiri bamwe bakagira iyo mu nzu abandi bakagira iyo hanze noneho nubitekereza ukabyibazaho urahita wibaza ngo aka kana kagakobwa kegereye nyirabuja karamubwira kati iwacu muri Israheli karani karamubwira kati databuja arwaye ibibembe icyakabi aramutsavuye ina muri iki gihugu akagi wacu muri Israheli hari umuhanuzi kandi uwo muhanuzi yamukize iki ibibembe kuko ni ibibembe yari afite No, hita wibaza ngo akakana kamenye gute ko sebuja ko yogera hariya kandi kakaba kari hariya bakubitaniye he ariko kubera ko bari baratojwe Imana umwuka wera yari ari kumwe nabo nkuka baramuhishurira yuko sebuja arwaye ibibembe ariko abantu badafite umwuka wera babayeho bate Mana iramuhishurira arabimenya arabivuga uruko kubivuga kwiwe urumva nawe ntago namani yari guhita byakira kuko nyine urumva yarabanje bibiliya bavuga yuko iyo banditse ntago banditse ibintu byose urumva yarabanje yibaza ukuntu ako kana kabibonye urumva abanza kubitekereza aho aranabisuzugura ariko umuntu wese uri mu mwuka w'Imana ndagira mbatangariza inshuro nyinshi gihe kinini arasuzugurwa ariko Imana ishimwe ifata abantu baciye bugufi ikabakoresha mana himbazwe mana rero uyu mwana yarabibarangiye namani bamuhinzandikwa twirukanke tugera rero kuri uyu murongo twasomye ntago ndi gushaka kuvuga ibintu byinshi cyane tugera kuri uyu murongo basomye umukozi w'Imana aramubwira ngo noneho urumva yari yageze muri cya gihugu yari yagezeyo yamaze kugerayo uyu mukozi w'Imana rero niko kumubwira aramubwira ati ngaho ihute
twahasomye mu mujye mubizirikana cyane mubishyireho umutima ihute noneho nta kindi kintu kindi kiraho ariko Imana ishimwe ihute ugende ujya muri Yorodani Naamani genda muri Yorodani wibiremo urumva karindwi noneho rero uravamo ndabizi umubiri wawe umeze neza nta kibazo na kimwe ufite wakize Naamani bibiri iratubwira ngo asana ibintu byo kwiyemera Naamani yari yemeye aravuga ati waki Damasco hari inzuzi nziza cyane ntago ntarekuruzi se rwanyu Yorodani nyina baza kubisuzugura ngo bibiri iravuga ngo ngwararakara cyane ngo kuko yatekerezaga yuko uwo mukozi w'Imana ari bumufate urumva agafata ibiganza bye akabireremba kubibembe Naamani akagira gute agakira none ngagira uburakari bwinshi ngo arangije ngo arigendera kwa kundi rero abateye umugongo agiye ngo arangije ngabagaragube bari bamuherekeje niko bibiri yivuga ngo baramubwira ariko databuja iya gutegeka ikiruti kingiki cyo ntiwari kugikora muzimu yandi magambo ikintu yarashatse kumubwira ati reba ukuntu ibitaro byose bikomeye wabizengurutse biranga reba iki gihugu cyacu baragerageje biranga cyarananiwe none twanagiye twagiye mu kindi gihugu ariko se Naamani wakwemeye shaho nimbi igihugu cyacu cyarananiwe tukaba tugeze ahandi tukaba duhuye n'umuntu w'Imana wakwemeye ugacabugo waciye bugufi ngo arangije ngo arabyumva topic iravuga ngo ni wowe gisubizo cy'ibyawe arabyumva amaze kumva iby'abagaragu bamubwiye aravuga ati koko reka mpindukire bana shimwe cyane haleluya haleluya arahindukira muri uko guhindukira kwiwe aragenda bibiliya tubwiye ngo yari ibi muri Yorodani ngavamo umubiri ugize gute umeze nk'umwana muto inshuro nyinshi igihe kinini hari igihe uzatekereza ikintu ku mutima wawe ukagira ngo wenda ni umuntu wa kure utumye ugitekereza ariko igihe cyose ugize igitekerezo cyiza jya wumva yuko Imana yagusanze Imana iri kumwe na haleluya igihe cyose wagize igitekerezo cyiza Imana ibiri kumwe nawe igihe cyose ushobora kugira indoto Imana yereka abantu mu buryo butandukanye Imana yakoresheje abo bagaragube ariko Naamani arumva ajya muri Yorodani agira gute aribira rero nta wundi wari kubigiramo uruhare rukomeye cyane usibye Naamani wari kwemera akagira gute akajya muri Yorodani kuko niwe wari ugize gute niwe wari ufite ikibazo haleluya nta wundi wari ufite ikibazo niwe wari ufite ikibazo niwe wagombaga Imana ibaho umugisha cyane igihe cyose muri wowe ukeneye igisubizo nta wundi muntu wundi uzabigiramo uruhare bizafata igihe uzanabitekerezaho ariko byanga bikunda kugira ngo ugere kuri cya kindi cya kintu ushaka kugeraho cya gisubizo cyawe uzabigiramo uruhare haleluya Naamani iyo adahaguruka ngajye kwandikisha izi nzandiko izi nzandiko namara kuzandikisha kandi anagenda niwe wari ufite ikiba igihe cyose ari wowe wumva ukeneye ubutabazi wumva ukeneye igisubizo cy'ikibazo ufite ni ngombwa ugomba kubigira mu ruhare amen amen Imana ishimwe cyane rero dusomye n'izi nkuru z'uyu mugabo nanone Eliya muzi ibintu yagiye akora ukuntu byagiye bigenda ariko yabowe umwuka w'Imana kubera ko iki gihe abantu benshi basuzuguraga Imana bakayigaya ariko
abona ko byanga bikunda akwiye kugira ikintu asaba Imana Imana yamwemerera akanezezwa nacyo kibaye nuko rero murabizi uko yabigenje nyine ahagarika imvura ndetse n'ikime n'ibiki byose nzarira tera abantu bahura n'ibibazo Imana ariko hari uko niba yarateguye nubwo biba bimeze butyo Imana rero muri icyo gihe kuri iki gica twasamye kitubwira ukuntu yagiye akajya kureba umupfakazi akigendera kuko Imana yamugaga ati hunga nudahunga barakumerera nabi arahunga rero aragenda arikagera kuri uyu mupfakazi nkuko Imana yabiteguye yabimubwiye nkuko twabisomye rero muri ahangaha hari imiti hari uyu mupfakazi yari yakimara kubimubwira aramubwira tumva rwose pe nta bushobozi nanjye mfite uyu mupfakazi ari yamugeze ati ni wowe ugomba kuntunga uyu mupfakazi yifitiye akana ari wenyine nta kindi kintu ari kureba Bibiliya mwabyumvishe iraba ngo yari afite urushyi rw'ifu tekereza urushyi rw'ifu ngo ni imperezo undi imperezo hari ukuntu ko umuntu aba afite akantu wenda karimo nkuko Bibiliya ivuga amavuta ariko urumva na mavuta baba barasutse kwa kundi kusuka agashiramo sibyo se ariko kongera ukajya kureba no tekereza utundi twa gatatu kwadufate nka gutyo utekereza gatatu wumva ikintu byari nyine nta twari turimo ni nka kwa kundi nyine ku muntu aba yiyeranja gusa ngarebe ko byibura hari icyo yabona ariko uyu mupfakazi yumvira Eliya aramwumvira amaze kumwumvira Imana imugirira neza aragenda aratumutekera koko turashya aramuhararya aranywa ariko hari akantu yamucenzemo akamushyiramo nubwo uyu mupfakazi wenda yaba atarabyitayeho cyane aravuga ngo Imana urumva Imana Uwiteka ngo kuko Uwiteka Imana ya Isiraheli ivuze icyango icyo giseke ntabwo kizaburamo ifu n'amavuta ntabwo azabura muri iyo mperezo kugeza ku munsi Uwiteka azavubiraho isi imvura Imana ishimwe cyane Amen Hallelujah Hallelujah Mani himbazwe noneho rero Iri jambo rasanga hano Eliya icy'Imana yamukoresheje yarakimukoresheje uyu mupfakazi nawe kugira ngo adokurumva umuntu wari ufite urushyi sibyo se umuntu wari ufite urushyi akaba afite no mu mperezo urumva nawe nta kintu yarariho nawe yarabayeho nabi yaramerewe nabi ariko yumvira uyu muntu w'Imana no kuvuga ngo nawagira gute abigiramo uruhare mu kubigiramo uruhare kwa rero bituma nawe mu mperezo yiwe no mu ifu mu kibo hatabura mifu Imana ihimbazwe cyane haleluya haleluya byanga byakunda ni wowe wenyine wo kugira uruhare mu bisubizo byawe nubwo ukeneye yuko abantu bakwitaho nubwo ukeneye yuko abantu bagufasha nubwo ukeneye ko abantu bakuba hafi ariko wowe ubwa ubifitemo uruhare kugira ngo wakire ibisubizo bya hari uruhare ubifitemo kandi umwuka wera ariko bantu Imana ishimwe amen Imana rero ibigenza gutyo uwo mupfakazi nawe agira gute agubwa neza muri icyo gihe kugeza awisi yaboneye iki imvura Imana ishimwe cyane nihani nasizeho rero n'iri jambo rindi rikurikira ryo Pawulo yavuze ari kubwira Abatesalonike yarabaganirije ibintu byinshi bitandukanye ntago shaka kubyinjiramo cyane ariko ku mpera zabyo arababwira ati rwose mugerageze umuntu wese udakora ntakagire gute ntakarye hagi uzicara ngo ibintu byose biza bikugereho
ntago uzaguma ahantu hamwe ngo ibintu byose biza bikugeraho nyine ni wowe ukwiye kugira uruhare mu byo wumva ushaka mu byo ukeneye ugomba kubigira mu ruhare byanga byakunda kugira ngo ugire gute ubigereho mana ibahe umugisha cyane amen byanga byakunda hari umwanya uzafata hari igihe ugomba gufata kugira ngo ibyo ushaka ibisubizo byawe ibyo ukeneye uyu mupfakazi iyo yanga kumvira Eliya ntabwo yari kwakira aya mavuta ntabwo yari kwakira n'akagafu ariko kuko yemeye guca bugufi uyu mukozi w'Imana Elisa akamwumvira bimuhesheje kuko muri icyo gihe abandi bashonje babuze ibyo barya wagiye kuba ari kugera gute ariko rya Imana ishimwe cyane Imana ibahe umugisha mwakire neza ijambo ry'Imana ya ku bantu rero bankurikiranye ari ubwa mbere bambwiye ko mbaho ubuhamya gatoya nyuremo nihuta Imana ibahe umugisha mvuka mu muryango w'abana 9 ndi umwana wa 5 navutse nkuko namwe mwavutse vukana ingingo zose nza gutambuka amarozi bateze mu nzira amarozi ndayatambuka mu kuyatambuka amaguru afatwa yuma nyuma yo kumara byimba nyuma yo kubyimba arabora nyuma yaho yabanje kuboreramo imbere ageze aho araturika bijya hanze amaguru yose niko yarameze bantegaga ishashi bakajya kumena inyuma muri toilette rero ibyo byose iwacu twasengeraga mu Baroma ari naho nanjye sengera amaguru yose bayaciriye mu bitaro by'iwacu mujya mwumva mu ntara y'Iburasirazuba mu karere ka Ngoma niho kavukire yanjye niho iwacu amaguru yose barayaca nari ndangije umwaka wa mbere primaire ngiye mu mwaka wa kabiri bandahagaritse sinakomeza kwiga baramvuza aho ngerageje barekereye aho ngaho kumvuza kwa muganga ntashye njya mu rugo kuko aho baciriye amaguru harababaraga cyane mbanza kwiga kwicara ndabimenya nyuma yaho niga gukambakamba nabyo ndabimenya natekereje kwiga gukambakamba kubera ko naravugaga ngo mu rugo bashobora kuba badahari nakihereza gute ikintu badahari niga gukambakamba Imana ibana nange irandinda muri ubwo buzima mu mibereho yanjye rero nasushe n'umuntu uhita uba ikibazo kuko narimugaye gihe cyose hari ikintu ubuhura nacyo uri muri societe ugahita umera nk'umuntu udafite agaciro rero nuko byangendekeye mera nk'umuntu udafite agaciro mbona ntago banyitayeho rero nza gutekereza ndavuga ngo wasubira kwiga kuko nigaga ntangira kugendera hasi nkamba kamba subira kwiga nasubiye ngendera hasi nkamba kamba Imana ibana nanjye irandinda muri ubwo buzima ndazamuka ndiga ngeze 2005 amarozi nayo atambutse muri 1999 uhera mu 2000 niho natangiranye n'ubumuga icyo gihe cyose rero ngeze 2005 nibwo natekereje kwiyahura kwiyahura nari mbitekereje kubera iki ubuzima bubi nari mbayemo kuko nari mfashwe nabi Imana nibwo yansanze iranganiriza inganiriza mu ndoto irampamagara amagarira kwinjira mu nzu yayo ninjira mu rusengero rw'Imana rutandukanye n'urwo narindimo kuko icyo gihe ninjiye mu itoro rya DPR kuko mu ndoto uko nabibonaga nabonaga ariho ndi kuyoborwa kujya nuko byagenza rero ndyinjiramo ndibamo gutyo ngendera hasi ntangira ibihe byiza byo gusenga Imana Imana ibahe umugisha cyane rwose kubwi topic bateguye ntangira ibihe byo gusenga Imana ntangira ibihe byo kubwira Imana ibyo nkeneye ibyo nshaka muri ubwo buzima bwose Imana ibana nanjye irandinda iranyobora irankomeza ariko cyane narayibwiraga ngo nkeneye umunezero kuko nari narafashwe n'ikintu cy'agahinda buryo ntashoboraga kuvuga wabonaga ndize gusa Imana irandinda rero ibana nanjye Imana yakoze ibintu byinshi bikomeye ku buzima bwanjye ndanayibwira ngo ndumva ntashaka kugendera hasi nkamba kamba izangirire neza impe kugenda neza bikwiriye bisengera Imana Imana rero yabanye nanjye ingirira neza ubundi
abantu iyo bavuze ko bahagaze nanjye gutya ameze mvuga ko mpagaze amen mba numva mpagaze mba numva binejeje kubera ko ntakiri kugendera hasi nkamba kamba imana ibana nanjye nyuma yaho nyine iza kumpa ibyishimo bigenda gutyo ngira umugisha ndiga primaire ndayirangiza ndongera ndiga secondaire nayo ndayirangiza Imana yangiriye neza ntago nagize umugisha wo kwitabwaho n'umuryango ariko Imana yanshakiye abantu bagiye batandukanye bakandihira nkabona ibikoresho diga tasoza kwiga Imana ishimwe nizi mibare ekonomi na computer nibyo nize nabonye na diplome Imana ingirira neza muri ibyo bihe byose ngeze 2008 nibwo Imana yavuganye nanjye irambwira ngo mwana wanjye nkugiriye neza nkubakiye urugo imbwira ibintu byinshi ku bintu bijyanye n'urugo urumva guhera muri 2000 kugeza 2005 ndi gutegura kwiyahura 2008 ivuganye nanjye irambwira ajya ngenda ngira abasore nkakundana naba ariko nkumva si ibindimo nkumva nari byo nshaka nyine hari gihe ubabara uhura n'ikibazo ukagera ku rwego umva ibintu byose nta kintu bikubwiye utabyitayo ariko hamwe no gusenga imana hamwe no gukomeza kubana neza n'imana imana ingirira neza irambwira ngo uzakora ivuga butumwana watandukanye uzajya mu biterane byinshi ahantu watandukanye ariko hari giterane kimwe cyuzavamo hakagira umusoro gukunda mukabana ubuzima nateguye uzabamo rero Imana iza kubigenza gutyo giterane cyarabaye nyine nibamo biza kugenda gutyo ndigendera nkuko bisanzwe kuko hari ahantu njya bakanya karimero za telefone nkazibabwira bikarangira nyine nkumva ndigendeye byaho nyine bisanzwe biza kurangira rero uyu musore tubana ari we ubyemeye arabimbwira ndanamuhakanira ndanabyanga numva ntabwo mbishaka n'iki byose mu basore nagize umugisha wo gukundana nabo niwo musore numva ntekereza nkasanga naramugoye ndatekereza abantu bose nagiye nkundana nabo bisanzwe bikabaho numva nagize gute naramugoye imana rero irandinda iramfasha munyemerere navuze ibintu byinshi naho byarangiriye ubu rero ndi umudamu imana ibisohoje hashize imyaka 15 murabyumva yesa shimwe cyane Mane baho umugisha murakoze ubuhamya bwanje naho bugarukiye banciye mu nyine mvunaguye gutyo Mane baho umugisha kubwe ijambo ry'Imana kubwo tuganiriye Mane baho umugisha cyane murakoze ayibyinire mu izina rya Yesu haleluya tuzamuri cyubahiro mu maboko heke amen haleluya amen haleluya haleluya kwagiye pa Oh,
We'll be right back.
ntekereza ni Kristo amaso Yesu Kristo yavuze ko igihe udatekereza aricyo azazira gutwara itorero mutima wanjye bamaso mutima wanjye bamaso hora witeguye hora witeguye Yesu Kristo yirengagije icyubahiro n'ubwiza arafite mu ijuru aza kugushaka kandi wari mubi kandi wari mubi rwose bamaso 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 mbere y'ibigutera n'ibikugerageza mbere y'ibibazo n'imisozi iri imbere yawe zinikana ko hakurya hari icyubahiro n'ubwiza bugutegereje haleluya haleluya utima wanjye bamaso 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 itabaza ryawe nirihoremo amavuta kandi nirihore ryaka nirihore ryaka ko tutazi umunsi n'igihe utima wanjye bamaso hejuru ibigutugiye bishaka kukura mu byizerwa bamaso bamaso erega niyo wabona iby'isi byose ndetse ukaba n'umwami w'ishyanga rinini ariko ntuzabone ntuzabone ubwami bw'imana ntuzabane n'uwakwitangiye ku musaraba ibyo byose byaba ari ubusa wanjye bamaso ubwo Yesu Kristo azaza ahamagara amazina yabe bose ndakwingingira kugira ngo nawe uzumve izina ryawe witabe bamaso wambare ibishura byera kandi uhore umesere ibishura mu maraso y'umwana w'ikirenge w'imana haleluya ubwo azaza agahamagara amazina yawe bose nawe uzitabe reka turirimbane ngo ugazaza ugazaza hamagara umwami Yesu Kristo azaza amazina ugazaza ahamagara amazina yawe yose bugita bocyubugi umwami Yesu Kristo azaza umutima wanjye urabizi mutima wanjye urabihamya yuko nzumva izina ryanjye nanjye nkitaba ndabizi neza ndabizi neza turagutegera Kristo tuzabona nawe narapfuye ugutwi kwanjye kuzumva kuzumva ijwi ry'umwami Yesu amamagara amamagara tuzabona umunsi wose ntakabuza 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 azaza gutwara abantu biteguye azaza gutwara abantu bari maso Yesu Kristo azaza gutwara abantu bari maso umuntu utari maso ntabwo Yesu azamutwara
uryamye uryame uri maso. Uri kugenda mu muhanda ugende uri maso. Uri gucuruza mu kazi kawe ugende uri maso. Itabaza ryawe rihoremo amavuta kandi rihore rya. Ubabaye uhore uri maso. Unezerewe uhore uri maso.